Amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye urabisanga hano, niho bibera. Kora subscribe dukomeze. Mbabwira ko IShowSpeed yaje mu Rwanda aturuka mu gihugu cya Amerika. IShowSpeed uzwiho ibintu byo gukoresha imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, dore ko yahuye na Cristiano Ronaldo kubera guserebura, dore ko agenda yambaye nimero ye nk'uko mubibona, nimero 7 cyangwa se umwite CR7. Ariko IShowSpeed we yabashije kuba yakora ibintu bikomeye cyane, abasha kuba yazenguruka Afurika nk'uko yabyiyemeje. Ubu nibyo yabashije kuba yakomeza agenda ahura n'ibyamamare bigiye bitandukanye, dore ko yari yaje hano mu Rwanda abasha kuba yahura n'aba content creator bamwe na bamwe, dore ko mwabibonye yahuye na Rutambi ubwo yari ari kunywa essence, dore ko yahuye n'uwo bita Kagarara ndetse n'abandi benshi bagiye basubiza inyuma bagiye batandukanye b'ibyamamare hano mu Rwanda. Bamwe bari bagiye kwihera amaso ngo barebe iki cyamamare IShowSpeed, dore ko akigera mu Rwanda yari yaravuze ko agomba kumanza yaje gusura ingagi. Rero niyo yabashije kuba yerekeza, akivayo yabashije kuba yatembera ajya Amahoro Stadium ari kumwe na Sipiro, dore ko bahise bamuha ikiraka cyo kwamamariza Sipiro, dore ko akivayo yabashije kuba yajya mu tundi tuntu, dore ko akunda gukora ibintu by'amasiporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri. Yabashije kuba yagera ahantu hose hakorerwa iyo myitozo ngororamubiri, dore ko ibintu byose aba yiyaminiyamo, dore ko ibintu byose aba yisangamo. Ariko nk'uko yagiye abivuga ati basebyaga Afurika, ati especially u Rwanda, ariko nasanze ari u Rwanda rwiza, ari igihugu kimeze neza, dore ko abavugaga ati iyo ugezemo bakumerera nabi, agenda avuga ati banyakiye neza, ati narishimye, ati byose mbikesha Abanyarwanda ndetse n'ibindi bihugu byinshi nabashije kuba natemberamo muri Afurika. Rero uyu IShowSpeed, nk'uko mwagiye mubibona benshi, dore ko ni umusore utari mukuru, dore ko afite imyaka 20 y'amavuko, ariko yabashije kuba yakora ibintu bikomeye hano mu Rwanda cyangwa se n'ahandi hose muri Amerika ndetse no muri Afurika, dore ko yabashije kuba yavuga ati ngomba gutembera nkerekana ubuzima abantu bose bagiye babayeho, ati nkamenya ngo ahangaha bimeze bite, ndetse nkanamenya ngo nk'uko n'ibindi bihugu bigiye bimeze. Rero IShowSpeed, dore ko mu Rwanda bamwakiranye urugwiro kandi bagenda bamubwira ati iki ni igikorwa cyiza wateguye cyo kuba watembera Afurika, ukaza uhagera ukabasha kuba wakirebera uko bimeze, dore ko yahuye n'ibyamamare bigiye bitandukanye harimo Tenge mwamenyeye mu turirimbo twe twa hato na hato abyina. Ariko nk'uko mubibona cyangwa se mubizi, dufite andi makuru y'ibyamamare bya hano mu Rwanda, ni itsinda rya Mariog Kid. Mariog Kid nayo ikomeje kuba yazamura urwego rushimishije, dore ko mu mwaka ushize wa 2025 nibwo bari basohotse hanze, bagiye kuba batembera, bagenda bavuga ati ibi bintu ni bike. Ubwo rero mu kiganiro Irene Murindahabi ndetse n'itsinda rya Mariog Kid yabashije kuba yabaza bamwe muri bo ati wiyumva gute uri mu ndege cyangwa se uri kumwe n'abazungu ukabona barakwishimiye? Ati twe byaraturenze ubwo twagezeyo tugasanga baratuzi, tugasanga twabaye ibyamamare. Ati abenshi b'abazungu bakavuga ati reka twifotozanye, abandi ati reka dufate amafoto yanyu tuyareba twishime. Ati muri abana beza. Nk'uko benshi bagiye bahuriramo n'udutendo tugiye dutandukanye, dore ko hano mu Rwanda kugira ngo ubashe kuba wajya mu ndege utagiye mu gihugu cyo hanze biba bigoye. Yagiye avuga ati nubwo twagiye cyangwa se twatangiye bitugoye, ati Imana yaradufashije tubasha kuba twagera ku ntumbero, dore ko ababyeyi batabyumvaga, bavugaga ati mugiye mu bumayibobo cyangwa se mugiye kwigira nabi, mugiye kunanirana. Ariko barakomeje, dore ko nta mwana uba muri Mario Skid utiga. Nk'uko rero Dani Dora we yabashije kuba yakijyana kuko kwiga byari bimunaniye, aravuga ati kangende mbe ndikorera utuntu twangiye ku ruhande. Dani Dora mbabwira ko afite indirimbo ebyiri. Rero andi makuru agezweho, ndababwira ko hari umufana wa Rayon Sport ubwo baherutse gukubitwa cyangwa se kugwa miswi y'ibitego 4 ari APR yitatuye, habashije kuba bababaza umufana bikomeye. Rero ufana Rayon Sport abasha kuba yakimanika mu mugozi, ndetse ko yabashije kuba yasiga n'urupapuro rubyemeza cyangwa se amagambo ya nyuma ye yari ari kuvuga, agenda avuga ati uko byagenda kose iyi Rayon Sport ibashije kuba yababaza abatari bake hano mu Rwanda, ituraje nabi. Ati rero nta kundi, aheza ni mu ijuru. Ati kanigendere aho kugira ngo ume kuri iyi si bakomeza bambabaza, ati ahubwo njyewe nava mu buzima bikarangira. Ubwo rero nk'uko bimeze rero, ayo yari amakuru agezeho y'ibyamamare bigiye bitandukanye. Rero nshuti twakomeje kubona muri iki kiganiro, niba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bizabageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Ciao ciao.